abaduteze amatwi mwiriwe. Ku bufatanye na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Minubumwe, umushinga dufatanye urumuri ushyirwa mu bikorwa na Alerte International hamwe na ARCT Ruhuka ku nkunga ya USAID babateguriye ikinamico Shira Impumu mugiye kumva muri aka kanya. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ubumwe, ubwiyunge n'ubudaheranwa n'inzira Abanyarwanda bahisemo kugira ngo bagere ku mahoro n'amajyambere arambye. Ibi bigashimagirwa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Mu rugendo Abanyarwanda bamazemo imyaka 30, ubumwe bwabo bugeze ku rwego rushimishije. Nubwo twishimiye intambwe imaze guterwa muri urwo rwego, ariko haracyagaragara inzitizi zitandukanye zibangamiye ubumwe, ubwiyunge n'ubudaheranwa. Mu rwego rwo gushakira ibisubizo izo nzitizi, hateguwe ikinamico Shira Impumu igamije kwimakaza ubumwe n'imibanire myiza by'Abanyarwanda. Muri iyi kinamico muriyumviramo inzira y'ubumwe, ubwiyunge n'ubudaheranwa mu batuye imisozi y'Ibweramahoro n'Inyamitavu, nuko bakomeza kugenda bakemura ibibazo bahura nabyo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Duherukana mu gice cy'181 cy'ikinamico Shira Impumu, aho abagize club dufatanye urumuri ndetse n'abaturanyi ba Roza bamuherekeje bakamuba hafi mu bikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ku Gasharo. Hagati aho Kampire wafashwe ku ngufu muri Jenoside yakorewe Abatutsi we ntiyahabonetse kubera ikibazo cy'ihungabana yagize. Ese mu mushinga dufatanye urumuri uzakomeza kumufasha kugira ngo akire ibikomere by'amateka yanyuzemo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi? Nta kundi amatsiko ufite yashira udateze amatwi igice cy'182 cy'ikinamico Shira Impumu. Niko mujyana. Ndakumva Sembika. Rwose tukigera kwa Kamire tukahasanga abantu bangana kuri yabaje kumusura, hari icyo byangaragarije. Byakweretse iki se Sembika? Nkurikije ukuntu abaturanyi ba Kamire bakomeje kumuba hafi nyuma yo guhura n'ikibazo cy'ihungabana ubwo twibukaga ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ku Gasharo, rwose byanyeretse ko Abanyarwanda tumaze kugera ku umwe butayegayezwa. Ibyo Sembika ngo avuze nibyo rwose mujyana. Ubu se ntimubona ko abantu twese tumaze kuba umwe kandi tugasenyera umugozi umwe muri byose? Iyo abantu bakizamwe no guhuza ibitekerezo birorohada. Ese mwe ntimubibona? Nta gushidikanya rwose uyu ni umusaruro dukesha umushinga dufatanye urumuri. Wowe watubaye hafi ukadufasha gusana imitima yacu ndetse no komorana ibikomere bikomoka ku ngaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni ukuri pe, ariko mujyana mwaretse tukazategura ubusabane bw'abanyamuryango ba Club Urumuri tukishimira ibyiza tumaze kugeraho. Ariko wa mugani uzi ko icyo gikorwa cyaba ari cyiza, twaboneraho n'akanya ko gutumira inzego zitandukanye tukazigaragariza ibikorwa Club dufatanye urumuri maze kugeraho mu kubaka ubumwe n'ubwiyunge ndetse n'ubudaheranwa bw'Abanyarwanda. Ibyo nanjye nahoze mbitekerezaho, twatumira n'abaturage kugira ngo bakikamwe kuza muri Club Urumuri nabo bamenye ibikorwa dukora. Yewe abenshi bamaje kutumenya, iyo twagiye guha umuntu umuganda usanga benshi babyishimiye bakatubwira ko bazaza muri Club yacu. Ko n'ibikorwa byacu se byivugira. Ikindi nuko buri wese abona impinduka byazanye kuri iyi misozi dutuyeho. Erega ubumwe bwacu nizo mbaraga zacu. None se mujyana kuvuga ko ari ugutaruka, wowe ubasha kujya mu nama zitandukanye, nturamenya aho gahunda yo gusana no kwagura uyu muhanda ugera ku gishanga igeze? Mbabarira Sembika wivuga iby'umuhanda. Nyamara mu nama yaduhuje n'ubuyobozi, abaturage twari twemeye kwigomwa tugatanga ubutaka kugira ngo tubashe kwagura uyu muhanda ujya ku gishanga, n'imodoka ziza gutwara umusaruro wacu zijye zibona aho zinyura. Bamwe muri mwe ntimwanza gutanga ubwo butaka ngo mushaka ko leta ibanza kubishura. None se mujyana, ubu ko kurumva twatanga amasambu yacu y'ubuntu, twe ba nyiri imirimo tukaviramaho nta ngurane leta iduhaye? Mukamuso, erega abaturage natwe tugomba kugira uruhare mu bidukorerwa. Ubu ko mu bibazo by'ingutu twari dufite twagiye twikemurira, murumva icyo kwagura umuhanda uzadufasha kugeza umusaruro ku isoko aricyo cyatunanira koko? Ese ubundi ubwo bumwe bwacu bwo bwa butumariye ikira? Nge rwose nari mfite igitekerezo. Ikihe gitekerezo se Sembika? Nyamara nge numvaga iki kibazo twakigira icyacu tukazakiganiraho mu nteko y'abaturage. Wa mugani wa Sembika ngo ntago byatunanira. Ubu se twarageze ku umwe n'ubwiyunge, gufatanya gukora umuhanda bikatunanira koko? Ntago bishoboka. Rwose ntabwo twananirwa kwiyubakira ibikorwa by'amajyambere. Ikibazo ntago cyakabaye kigeze iki gihe kitarakemuka. Buriya se hari umuturage utazi agaciro k'umuhanda? Si nk'ibyo byose se? Niko Mukamuso. Karame mujyana. Hari umuturage utazi agaciro k'umuhanda? Ahubwo nanjye nahoze nibaza, nk'uhagize urwara cyangwa sindi gafata umubyeyi bikaba ngombwa ko ambirasi za kumutwara, yamugeraho ite koko? Mureke mbabwire, reka twese twihe intego igira iti ubumwe n'ubwiyunge buba umusemburo w'iterambere aho dutuye. Ubu se twaba twariyunze tugashyira hamwe, gutera imbere bikatunaniza iki koko? Nibyo pe, reka icyo gitekerezo tuzakiganireho mu nama n'abandi baturage. Ibyo ari byo byose hazavamo igisubizo gifatika.
karibu Korode we, aha niho nkorera. Urakoze kunyakira Karingani. Ndabona ucuruza ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Nabonye aha dutuye nta wundi muntu ubikora, nuko mpitamo gukora uyu mushinga. Icyo nicyo kiranga rwiyemezamirimo abagomba guhanga udushya, agashaka ibisubizo by'ibibazo byugarije abaturage. Rwose nanjye ni muri uwo mujyo nahisemo kujya ncuruza ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi kugira ngo abaturage b'inaha babibonere hafi. Ahubwo se sinabonye abakiriya benshi ufite ari abava i Kigali. Nabo bakunda kungurira da. Erega hano ngira ibintu by'umwimerere kandi biba bitaranamba. Ni ukuri warebye kure. Ndabona ucuruza ubuki, amagi, imbuto ndetse n'ibindi bitandukanye. Ahubwo ninjya gusubira i Burayi uzanyibutse nzaguhahire. Oh, rwose uzanteguza. Nibyo naba ntafite nabigushakira. Niha buri cyumweru kimwe ngo tubire rwose nzakubwira. Ntabwo nari nzi ko umuntu uvuye i Burayi yaza kutwiyegereza muri iki cyaro. Erega hani iwacu nubwo nagize amahirwe yo kuhaba kubera ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi. Yo, birumvikana. Ejo bundi numvise ubivuga mu nama, gusa hari ibyo ntasobanukiwe. Nibihese Karingani. Ntabwo namenye ukuntu wagiye kubi Burayi. Buriya muri jenoside yakorewe abatutsi ababyeyi bacu bose barabishe. Jye na mushiki wanjye Jeannette nitwe twenyine twarokotse mu muryango wacu. Yo, nukuri ni mukomere kandi mwihangane. Ubwo rero masenge wabaga i Burayi yaje kuntwara, mushiki wanjye Jeannette wasigarana na nyogokuru. Ese nuko byakugendekeye? Niko ye. None se Burayi bimeze bite? Ko mfite amatsiko yo kujya gushakishirizaho ubuzima. Bambwiye ko haba amafaranga menshi. Buriya rero ni ahantu heza nk'iwanyu. Usanga kenshi urubyiruko rwa Afurika barushuka rukava mu bihugu byabo ngo rugiye kubi Burayi. Koro, mbabarira umbwiza ukuri rwose ntumbeshye. Twe nk'urubyiruko amakuru tuba dufite nuko i Burayi ari ahantu heza kandi haba amafaranga. Erega kujya i Burayi si bibi, ahubwo biterwa n'impamvu itumye ujyayo. Ugiye nko guhahayo ubumenyi cyangwa gukorerayo, byo nta kibazo rwose. Abenshi tuba tuzi ko i Burayi batanga ibintu by'ubuntu, ko n'umuntu yareka gukora kandi bakamutunga. Rwose imyumvire nk'iyo yangiza ibitekerezo by'urubyiruko. Ubwo urumva wakishimira gutamikwa ntacyo ukora. Buri ibihugu by'amahanga tubihahiramo, ariko tuba tugomba kwibuka gakondo yacu nk'abanyarwanda tukaza kuyiteza imbere. Uzi ko nibutse ko turi mu nama, watubwiye ko hari imishinga wifuza gutangiza inaha. Yegira hari rwose ndaza kuyitangira vuba. Niba atari ibanga si iyo mishinga ni iyihe Koro? Umushinga wa mbere nshaka gukora ni ubuvumvu bwa kijyambere, naho wa kabiri ni ugushinga ishuri ryigisha imyuga, aho rizafasha abazaryigamo kumenya gutunganya imisatsi no gusudira. Uwo ni umusanzu ukomeye ku gihugu pe. Ni ukuri rwose wabafashije urubyiruko rw'Ibweramahoro n'Inyamitavu kubona aho bigira imyuga hafi. Erega igihugu ni icyacu, tugomba kucyubaka no kugiteza imbere. Niko bimeze da. Rwose icyo ni igitekerezo cyiza cyane. Niko Musafi, ndabona uzanye icyangombwa cy'ubutaka. Veronica se mwamaze kubiganiraho? Mwimiranyije ko mugiye kuhagurisha? Wahora n'iki Simbika? Ko yakomeje kumbera ibamba. Niko ye. Ese ubundi waretse nk'ibeta Veronica tukagurira asamba atabizi. None se wowe n'umugore wawe mwese nimwanditse ku cyangombwa? Ntabyo nzi pe, ahubwo akira ndebera. Zana nkurebere. Ntabwo byakunda Musafi. Dore icyangombwa mwese mucyanditseho. Ye baba we, ntabwo nari mbizi. Ubu se mbigize nte Simbika? Ni ukuvuga ko turamutse tuguze, wowe n'umugore wawe mwese mwansinyira. Mana yanjye, ubu se kuko ibi bizarangira ryari? Kuva nafungurwa nta kintu na kimwe nshobora kugurisha muri ruriya rugo. Yaba ibyo nahasize cyangwa ibyo nahasanze. Ibintu byarahindutse wa mugabo we. Ubu umutungo wari gukoreshwa umugabo n'umugore babanje kubyumvikanaho. Wagize ngo nimwe bya kera umuntu yasindaga agatangira inka mu kabari atabigiyeho inama n'umugore we. Ubu kuko amafaranga y'igishoro nzakoreho umwuka byaramo. Birasaba kuganiriza Veronica mukumvikanaho muzayakura. Ni kuwamaho kutambwiye kusigaye ucuruza amafu atandukanye di. Ese uheruka ncuruza ifu y'ubugari gusa? Ubu ntabwo uyu mushinga nsigaye ncuruza ifu zitandukanye. Ntabwo nabimenye pe. Dore ndabona warazanye na pate jaune. N'ukuntu nyikunda ndaza kukubera umukiriya pe. Ariko wa mugano uzi ko abantu bataramenya neza ibyo ncuruza. Ni ukuri nanjye ndatunguwe. Ifu nyinshi nazitumaga i Kigali. Ahubwo ni ugushaka uburyo wazamenyekanisha ubucuruzi bwawe. Iyo nama niyo forome. Ndaza gukoresha icyapa nyimanike ku iduka. Ni ngombwa ko wamamaza ibyo ucuruza kugira ngo bakiriya biyongere. Ntuzi se ko umukobwa wabuze umuranga aheze mwa nyina? Ahubwo ndaza guhera muri ba babyeyi tubana muri club dufatanye urumuri. Wasanga nabo batabizi. Ahubwo na bamwe tubana mu matsinda yo kwizigama no kugurizanya, uzibuke nabo babwire. Erega ubucuruzi bwawe bw'amafu atandukanye ni igisubizo cyo kurwanya imirire mibi mu ngo zacu. Urumva rero ko abakiriya b'imena ari ababyeyi bagenzi bawe. Niko bimeze. Yewe ntabwo naherukaga inaha. Nibura kuza guhaha bitumye tuganira. Nta wakurenganya. Muri iyi minsi abantu bose bihugiyeho. Ariko birakwiye ko abantu bajya bashaka akanya bakaganira da. None si wamaho. Wabashije gusura Roza? Yewe ntabwo ndagerayo. Napanze na Zawadi na Mukamusoni ko muri iki cyumweru twazashaka akanya tukamusura. Yo, ni byiza rwose. Ahubwo se mwaretse icyo gikorwa tukacyagura
tugashaka n'abandi babyeyi tugahuza imbaraga. ndumva byarushaho kuba byiza. Roza muri iyi minsi ari mu rugo ari muri konje. buriya rero nubwo twamubaye hafi tukamuherekeza gushyingura mu cyubahiro umubiri wa nyirakuru wazize jenoside yakorewe abatutsi, birakwiye ko tunamusura tukamuganiriza kugira ngo tumwereke ko atari wenyine. Rwose nibyo, ndaza kubwira abandi babyeyi iyo gahunda yo kumusura tuyinoze. uze kubikora, gusa ntibikwiye ko n'uwabona akanya ku giti cye yamusura. Erega burya nawe waramutse iraguma. Ese ahubwo nkubaze uw'amaho, numvise bavuga ngo wa mukozi babanaga yaramwibye, ubu ntiyamusize iheruheru. Wahora n'iki Forome? Gusa Roza yagize amahirwe, umukozi we babimufatana ateze imodoka ataragera iwabo. Ariko uwo mukozi yaramuhemukiye di. Ubu se Roza asigaye abana nande? Muri iyi minsi nabonye Simbika ngo yarohereje umukobwa we Gatesi ngo babe bari kumwe. Yewe ni byiza cyane. Ngami ibiro 2 bya pate jaune mbe nsubiye mu rugo. Ubwo nimumara kunoza iyo gahunda yo kujya gusura Roza muzambwira. Yewe urakoze kuza kugurira hano, dore nibura turanaganiriye, abantu ntibaba baherukanye. Ubwo iyo gahunda nituyinoza tuzakubwira ye. Sindagira unsange dusabane nka kera utarasu. noneho Veronica yabaye ikimwuka byaramo. Reka nkomeze ntega amatwi numve. Ukinsindagiza abasizi bakansiza. Ambaye nka data. Ndumva uyu munsi umugore wanjye Veronica yishimye amenya biraza gucamo pe. Wanjye mugabo nkunda ngarukira sinaguse. Ese wiriye umugore mwiza Veronica? Wiruta mugabo mwiza utaha imbyeyi zikavumera. Uyu munsi byagenze bitera ko mbona wishimye. Ubundi se ndi umuntu mubi ko ari wowe ubitera? Ko uyu munsi utashye kare se mugabo mwiza. Yewe uyu munsi akazi karangiye kare. Bosi yagiye kurangura ibiryo by'inkoko ngo azabinzanire ejo. Ese mama Musafi, rero ndashaka kugusaba imbabazi. Ejo bundi nakubwiye nabi, guca mu ijambo ntumvise icyo ushaka kumbwira. Njye nabonaga wari amavubi sinzi icyo wari wabaye. Nukuri mbabarira sinzongera mugabo mwiza. Ahubwo mbwira, wa mushinga washakaga kumbwira n'uwuhe ngo tujye inama. Nyine ejo bundi nahuye na Kimonyo turaganira nyungura igitekerezo. Igitekerezo kimeze gute se Musafi? Ndibuka ko Kimonyo yaza akora umushinga wo kurangura ibitoki by'imineke, akabitara akajya aranguza imineke n'abayicuruza mu isoko. Ndabizi, ariko ho yaboneye akazi ko gucukura amabuye y'agaciro menya atakibikora. Nibyo ntabwo akibikora. Twaraganiriye ambwira ko umushinga nta wundi muntu nawe urawukora, kandi ngo havagamo amafaranga nuko yabonye kandi kazi kisumbuyeho. Nukuri waba ugize amahirwe, uwo murimo wufatanya na kariya kazi kawe ukora. Nanjye nabonye bitagoye. Umunsi umwe najya njya kurangura ibitoki nkaza nkabitara, undi munsi nkajya kurangura ihene zo kugurisha na Simbikangwa. None se kari akazi ka Fideli ko kumucururiza ibiryo by'inkoko nako wagakomeza? Iyo mirimo yose nayikomatanya nkayikora, ahubwo ikigoye naho tuzakura igishoro. None se wowe wumvaga byagenda bite? Numvaga twagurisha ririya tarasi riri haruguru y'irembo, nkuko nabikubwiye amafaranga yavamo tukayakoresha uwo mushinga, asigaye tukayikenuza. Musafi, ntabwo twakora umushinga ari uko tugurishije umutungo utimukanwa. Reka nzayaguze mu itsinda ryacu abo nishingiye bamaze kwishyura. Gusa birasaba gukorana umurava kugira ngo tuzabashe kuyishyura. Ibyo kwishyura ntubigireho ikibazo. Ntabwo umuntu yabona umurimo akora ngo ananirwe kwishyura inguzanyo bamuhaye. None heje uzongera ushake Kimonyo adufashe kumenya ingano y'igishoro twakoresha. Ariko wamugani byadufasha kumenya amafaranga tuzaguza. Ese Musafi, ko nabuze icyangombwa cy'ubutaka ntacyo watwaye? Uravuga icyangombwa cy'ubutaka se? Ndavuga icyangombwa cy'ubutaka nyine. None se hari ikindi nkubajije? Ese ko Veronica abazi icyangombwa cy'ubutaka Musafiri akadidimanga aho kirahari? Ntuzacikwe n'igice cy'143 cy'ikinamico Shirimpumu. Hari icyakunyuze, ufite ikibazo, inama cyangwa igitekerezo watanga, watwandikira ubutumwa bugufi kuri nimero ikurikira: 0788306539 cyangwa se ukohereza ubutumwa bugufi kuri mail ikurikira shirimpumu2020@yahoo.com. Mushobora kandi no kudusura ku rubuga rwacu rwa YouTube Ikinamico Shirimpumu, mukaba mwabasha kumva ikinamico zose zatambutse. Ikinamico Shirimpumu itambuka kuri Radio Rwanda buri wa kane saa 12:45 mbere y'amakuru y'Ikinyarwanda.